Za nkuru ngo ntibasekaga. Ngo ntibasekaga. Tuzihunge. Kandi ubu barahari bavuga ngo he, ngo ubukwe ngo bwari bwiza, ngo bamenya ngo n'imenagitero ngo nibo bari babuyoboye, ariko ngo ntibasekaga. Ntibasekaga. Mudufashe amafoto muze guseka Ibyo cyane. rero turabirwanyije. Yego. Arayireba yitonze, areba urusumba izindi, ayisesekamo. Gake gake. Gahoro. Gahoro. Ayishyiramo. Arangije. Nigeramo twereke. Arakizamura. Kizamure. Ikiganza, Mama. kizamure. Kizamure. Aracyerekana. Amashyi menshi cyane. Amashyi menshi. Ati nakizamuye. Umva ubabwire, ariko sha umva benima. Ndakumva rero cyane. Ni iki yazamura? Ni ikiganza. Iyo yashyiragamo Maze n'inki afata ururabyo. Ati nguro. Ururabyo rero, impamvu batanga iroze ushobora kuba utayizi. Yimwe. Iroze ni rumwe rurabyo ruhenze ku isi, rucuruzwa kuri buri karabyo ka Kamwe. kavutse. Ariko ikibazo gikomeye cy'iroza, yerera mu mahwa. Ngo iyo ugiye guca iroza uko wiboneye, uzana udusebe ko ibishyuwe amahwa menshi cyane. Cyane. Ni ukuvuga ngo rero umukobwa kugira ngo uzamugereho ni nko guca Bisaba iroza. Amashyi menshi cyane Rero rwose. Pasi ati amaroze yanjye nayabonye, amahwa Amashyi narayasimbutse. menshi cyane. Ngayo nguko rero, maze umufashe urwo rurabyo. Marraine amube hafi, amwakire urwo rurabo. Hanyuma si ibyo gusa kandi, Rudasumbwa ngo afite indi mpano yateguriye Nyampinga. Arongera arayimuha. Arayimuha. Ati iyi nayo ni iyawe. Ati nzayiguha mu gitondo. Na nimugoroba.